Nagiye kwiga inzara ari yose, nuko mu gihe nari ndi mu nzira iganayo nahuye n'abasore twari duturanye, barambwira bati: "Sha Samu, waje tukigira gushaka akazi?" Nubwo nari ntyo nta kazi nari gushobora, gusa kuko nta yandi mahitamo nari, nahisemo kujyana nabo. Twareye mu nzira maze bumaze gucya dukomeza urugendo. Gusa bigeze nka saa 4 z'amanywa, inzara numva irandembeje maze nicara hasi. Ba basore bahise bambwira bati: "Sigara aho rero, ubwo nibyo washatse." Nabonye bafashe inzira, nanjye ndihangana ndakomeza, ariko biba iby'ubusa kuko nyuma y'iminota mike bari bansize. Nahise nicara hasi ndarira, ari nako nivugana nti: "Kuki koko Mana, ese kuki wemeye ko mama nsiga?" Nyamara ntacyo byari kumara. Ubwo nicaye aho ndarira cyane, maze nka nyuma y'iminota 20 haza umugabo ambonye arambaza ati: "Bite sha wa kana we?" Naramubwiye nti: "Ni bibi." Maze arambaza ati: "Kubera iki?" Namusubije ko nabuze uwampa akazi. Yahise aseka maze arambwira ati: "Wa mwana we, ukiri muto washobora akahe kazi?" Icyo kibazo nari nabwiye igisubizo cyacyo n'aba basore bari banzanye, maze ndamusubiza nti: "Byose ndabizi." Arambwira ati: "Ubwo byose ubizi rero, ngwino tugende njye kukwereka akazi uzajya ukora." Narishimye cyane. Nagiye kwiga inzara ari yose, nuko mu gihe nari ndi mu nzira iganayo nahuye n'abasore twari duturanye, barambwira bati: "Sha Samu, waje tukigira gushaka akazi?" Nubwo nari ntyo nta kazi nari gushobora, gusa kuko nta yandi mahitamo nari, nahisemo kujyana nabo. Twareye mu nzira maze bumaze gucya dukomeza urugendo. Gusa bigeze nka saa 4 z'amanywa, inzara numva irandembeje maze nicara hasi. Ba basore bahise bambwira bati: "Sigara aho rero, ubwo nibyo washatse." Nabonye bafashe inzira, nanjye ndihangana ndakomeza, ariko biba iby'ubusa kuko nyuma y'iminota mike bari bansize. Nahise nicara hasi ndarira, ari nako nivugana nti: "Kuki koko Mana, ese kuki wemeye ko mama nsiga?" Nyamara ntacyo byari kumara. Ubwo nicaye aho ndarira cyane, maze nka nyuma y'iminota 20 haza umugabo ambonye arambaza ati: "Bite sha wa kana we?" Naramubwiye nti: "Ni bibi." Maze arambaza ati: "Kubera iki?" Namusubije ko nabuze uwampa akazi. Yahise aseka maze arambwira ati: "Wa mwana we, ukiri muto washobora akahe kazi?" Icyo kibazo nari nabwiye igisubizo cyacyo n'aba basore bari banzanye, maze ndamusubiza nti: "Byose ndabizi." Arambwira ati: "Ubwo byose ubizi rero, ngwino tugende njye kukwereka akazi uzajya ukora." Narishimye cyane. Nagezeho ntungurwa n'akazi yanyeretse nzajya nkora, kuko yarambwiye ati: "Izi nkujya uzitaho, uzahirire, uzuhire ndetse unazikukire." Nanze kubihakana, ariko ntabwo nari kuzabishobora. Gusa nanze kubihakana kuko ndamubaza nti: "Muzajya mumpemba angahe?" Yaransubije ati: "Urumva nakurenza 1000." Ndamubwira nti: "Basi muzajya mumpa 3000." Nuko mbona ndebye igitsure, ahita anambwira ngo nayo niba uyanze igendere. Mbonye nta yandi arenzaho narayemeye, nuko arambwira ati: "Ngaho akira iyi, naje ujye gushaka ubwatsi zirarira." Narifashe nuko mfata n'ikirepe, ariko rwose numvaga nshonje cyane. Nuko mpera hafi y'urwo rugo ngenda nahira, kubw'umwaku rero naje kwitema kandi bikomeye ku buryo urutoki nari ndukuyeho. Nananiwe kwahira, nuko mfata utwo nari nahiye rushyira ku rutugu, ngenda amaraso ajojoba inzira yose. Ntungutse iwe musanga mu gikari, ambonye arambwira ngo: "Ubwo ni ubwatsi uzanye wa cyana we?" Namubwiye nti: "Rega nitemye." Ati: "Hita wigendera vuba ntungere imbere." Amarira yahise amunga mu maso. Ntimwambabariye koko? Ko nitemye cyane. Yahise ambwira ngo mve imbere sha. Nahise nsohoka mu rugo rw'abandi njya ku muhanda, gusa aho narindi sinari mpazi. Nimugoroba nka 12:00 nabonye fuso, ku mutima nti iyi ndayipanda aho irara nanjye niho ndara. Yangizeho mba ndayatatse mpita njyaho, turagenda nze kunanirwa nderekura irikomereza, nanjye nkomeza urugendo n'amaguru. Naciye ahantu mbona baraje imyumbati hanze, ndivugisha nti iyi ni Imana yatumye bayiraza hanze. Nakozemo 6 nti wenda irandamutse. Narihekenye nsigaje 2 nyishyira mu ikote nari nambaye, nuko ndara mu iteme buracya. Mu gitondo cya kare nabyutse ya rubika nkomeza urugendo. Niba narajyaga he nanjye ntabwo nari mpazi. Naje kwisanga mu gasoko ntangira ubwo maze abantu bakampa nk'100. Nguko uko nisanze muri ubu buzima bw'ubukarani. Narangije kubwira uwo mukobwa ibyanjye amarira yenda kumushiramo, nuko arambwira ati disi wihangane, ni ukuri ndumva warababajwe cyane. Ntimurakoze cyane, biriya mbifata nk'ishuri. Nakomeje mubaze nti wowe se? Ati njyewe ndi umunyeshuri muri kaminuza yigenga ya Kigali, ubu naje gusura ababyeyi banjye. Nti none se mwitwa abandi? Ati nitwa Uwineza. Izina ni ryo muntu koko, uri Uwineza uzira imbereka. Uwineza ubwiza bibitseho ni umutungo ukomeye cyane, uzawucunge neza nshuti. Yese anshimira, nuko arambaza ati none se ugira telefone? Nahise musubiza ko nyifite, nuko nkuramo agatelefone gato nari mfite ndamubwira nti ngiye. Nuko akuramo telefone nini ifite ikirahuri kinini ndetse nta n'amatushe yari ifite, maze muha nimero zanjye, ubundi ahita ambipa mbona isi. Amaze kumbipa umukire wari wantumye bya birayi yahise ampamagara, ariko nanze kumwitaba kuko nahise menya icyo nshakira. Nahise nsezera umwari dutandukana dutyo, gusa nagiye numva ntabishaka. Burya ngo nyir'ibyago imbwa ziramwonera. Umunsi umwe ibirayi by'umukoresha wanjye nibagiriwe telefone yanjye aho nakuraga bya birayi, subiyeyo nsanga bayijyanye. Narababaye cyane kuko nibazaga aho nzakura indi nkahayoberwa. Naburanye n'uwo mwana iminsi iba myinshi, nageragezaga guca ku irembo iwabo kugira ngo ndebe ko namuca iryera, ariko nkamubura. Nahaciye inshuro nyinshi cyane, gusa ntabwo nigeze ngira ayo mahirwe yo kumubona. Umunsi umwe naje kuhaca kuko nari maze kubigira akamenyero, ndamurembuza nshaka kumubaza aho Uwineza agiye. Uwo mwana yahise aza ahagarara ku gipangu, mbanza kumusuhuza ndetse mubaza n'amakuru ye, maze mboneraho no kumubaza aho Uwineza agiye. Uwo mwana yambereye imfura, maze ambwira ko Uwineza ari mu cyumba cy'uruganiriro aho ari kurebera filime. Nuko mbaza uwo mwana niba byashoboka ko agenda akamubwira ko hari umuntu umushaka. Uwo mwana yahise agenda maze yinjira muri ugushaka. Uwo mwana avuze atyo se ari aho. Nuko ahita abaza uwo mwana ati uvuze mukisha ngo ku gipangu hari umusore ushaka Uwineza, ubwo ninde? Umwana ati ntabwo nzi uwo ari we. Se wa Uwineza ahita avuga ati reka nze nkwereke. Uwineza yasohotse ashaka kureba uwo muntu umushaka, se nawe amusubiza.